bwari ubukwe bwiza. Wewe ni watumiwe? Yego ntago natumiwe ariko nuko nubundi ntago the benari inshuti yanjye pe ngiye kubeshya kereka iyo njya mu kuvumba nyine nk'abandi bose ubu muri hari ahantu wategeza ko abari bariye bose ariko bari batumiwe urazara n'abavumbye ntago byabura koko sibyo ndakubwiye ngo uyu mukobwa amenye ko utamukunda navuze wowe mbira amenye ko utamukunda indes umukobwa mukundana indes uyu mukobwa mukundana nari amenye ko cyusa nta mukunza afite kangiye gusohora umugende yambwira imodoka uri kugendamo n'isaha wambaye hahenze iki hahenze isaha kuba namusoma kwitama n'ubu nakongera nkamusoma nanamwicara ku bibero n'umubyeyi wanjye n'umuntu urebye uriya n'umubyeyi wa gakondo n'umubyeyi twese twubaha yego buryuzu kafata ifoto kajye navuze nti njyewe mu nyubahuke nta kibazo mbahaye uburenganzira mu mvugo w'amagambo yose mushaka yego ariko mugire limite mujye mwubaha abantu umubyeyi nkuriya mu mushyire hasi turikuma kandi na Samsung 250 ya amafone meza cyane nimba ukeneye fone nziza gutyo bikore uce hariya mu mujyi 0788 6981 ubundi bakwakire no muri Musanze by the way twafunguye yishami rya Samsung 250 amascreen meza cyane turayafite yewe amafrigo n'amacuisinier ni bon cyane ni sawa rero kugira ngo tubigukorere gutyo n'utugurira tugwana bonoma ya internet ku gicuruzwa cyari cyose tuguriye hariya muri Samsung 250 bagusuhushe kandi nizere kuri amahoro aho uri hose nitwa Irene Murindahabi kasha makokero cyangwa se Morodekai nukuri nishimira iyo nongeye guhura n'inshuti yanjye yitwa Cyusa Ibrahim uraho uraho komera cyo ndaho ndakomeye namahoro ndashimira Imana ubuzima buragenda neza akazuba karava kwa kundi twataramaga bikagira amasaha bakadufungira ubu ngubu no kugeza mu gitondo bivuga ngo baririmbye twongeye twabonye akaryo impumeko ni nziza ubakonako iyo wakize ubuganira urumva kabaririmbye nzakira twongeye twabonye akaryo nivuga bigaragara ko rwose urumva twongeye mukomeye cyane mbese nk'abaminisitiri dushima Imana tugerega tujye dushima Imana erega nkubwiza ukuri iyo uba mu gihugu kitabamo imvururu kitabamo kitaburobanura kitavangura kukisuri uvuze kukize buriya ntago waba umenye yego yego kuko Yego uri biri izuba nsanga mwibendera ry'u Rwanda ariko ntaka niryo wujyonyine wakuyemo se kubera icyo munda ryo wakuyemo ryonyine izuba urumva ibendera ni amabara menshi rero ariko no muri ayo mabara hari imikenyero mfite irimo amabara ibendera ry'u Rwanda ariko buri inyenyeri inyenyeri ni urumuri inyenyeri ni no nako izuba izuba ni urumuri izuba ni umucyo epe
n'ushatse ajyone ngene mu muhanda umeze gutya nuko wenda bashobora kuvuga ngo cyusa yakabije ariko ubundi ese kuki dushobora kujya mu birori twambaye costume kandi umuntu aje akenyeye ukabona ikibazo umukenyero twawuhariye ibirori runaka ariko ubundi nk'umuntu agiye nko mu nama ajye witambira se bimereye gutya ntacyo byaba bintwaye nuko mba nanga nyine ko abantu bavuga ati ati cyusa noneho yakabije atari kubwo ntunabihaga kandi ari umuco wacu se wabihaga nibyo nyine ariko n'umwenda nkunda cyane kuko n'umwenda wiyubashye umwe mu bantu rero bakurikira ibintu bijyanye n'imyambarire yambibonye mbyitaho cyane nkanabibaza mu byo wambaye katureko kukuboko hari isaha niyo isaha kubonanye wambaye ntiyahindisewe kandebe neza siko ariyo ngo ni n'isaha undi muntu uyifite mu bantu bari ku isi n'imesi mwaretse tukareka iby'amasaha bavuze amafaranga igura ubwoba buranyica yego ndavuga neza cyo nidura nzabikwibariza isaha niyo bavuze kugira ngo nimbe 57 ya ndumva isaha twaba tubiretse cyu wambara isaha igura nk'imodoka y'ijipe mu Rwanda uratangiye we ko tujye tuganira uragira ngo narabibonye navuga ni nzabikubaza kandi nzoma kuno yitwa twangukira ntano bana interested sindi kubisoma yitwa ngo iki cyo yitwa ehe Patek Philippe abantu mugira ngo muranyemoza mujye muri gugu mwanika miryo jambo mushaka gaciro k'iyo saha muraza kumbwira uratangiye umva iby'isa reka cyuko ntusezagura ugiye kugura isaha iguzinze mu Rwanda ushaka iki ese waretse tukareka iby'isa turi inshuti utubwize ukuri pe koko yego ni isaha nkunda amasaha isaha ni nziza ku buryo wagura mbere isaha iguzinze mu Rwanda se waretse tukareka ibintu tuganira yego urumva hari abasitari bagiye ikintu ibintu bibiri hari igihe umusitari akora ibintu bakavuga ngo yegzajeye gura merudi igeze agura Brabus hari umwe mu nteko nshingamategeko wavuze ngo iriya modoka ngo yarimo kugendamo ngo yakubakaga ibitaro kubera no gusesagura oya icyo umutima ushaka amatabwuranwa itabi ku buri wese nibyo ashaka nge wowe ushobora kuba wifuza inzu undakifuza Brabus taratunga inzu cyangwa se akaba afite Brabus hari ubundi buryo imwinjirizamo buruta n'inzu buri byose buri muntu nyine abafite uburyo bwe bwo gushaka rero ntago ugomba kurenganya undi ngo kuko yahisemo iki ni n'uburenganzira bwe cyane ko abikoze mu mafaranga ye yego kabuza kamatsiko henze kugira ukuri kwishi kandi uvugije ukuri wana uzi kubeshya impamvu kugira ngo mbeshye urankwepa yitwawe rero njye uvugisha ukuri imeraga ko reka ngo kangukigirize utumame ka imeraga kawa bwarazi yewe aho kugira ngo mbeshye cyujye unkwepa nzajya mbyumva ariko nidura jya umbwiza ukuri imodoka uri kugendamo n'isaha wambaye hahenze iki hahenze isaha nseze ntubwiye ngo ngusoba nkubwiye aje muri komante ngo yagurisha isaha se akagura imodoka yindi oya buri wese nicyo akunda meze neza nyarudasombwa nababwiye nitwa twamusanze mu kazi baramubaza kubyumva nyine mu kanya no kukubita mbanga uko nshobora kuza kubona baguhamagaye ugiye gusohora umugeni cyane ko ari n'ibintu ukora muri iyi minsi wahoze umbwira ngo ni mwisizeni bivuze ko akazi ari kenshi yego ubu ufite ma bookings menshi cyane muri ibi bihe sha ndamutse mvuze ko ntayo mfite naba ngiye kubeshyera imana pe ni ukuri ko imana akazi karahari nk'ubu aya masaha ngiye gusohora umugeni ya premidi nabwo ndasohora undi
ninjoro ntabwo ngiye mu bundi bukwe muri reception ejo nabwo mu gitondo mfite ubukwe mu gitondo après midi nabwo nkagira ubundi bukwe no kuri ku Imana abageni pe baranyereye ngewe abageni barakwereye abageni kubeshya rwose naba ngiye kubeshya ariko ngira ngo hari nuko nuko hari babona ko mbikora neza kandi nanjye mpamanya n'umutima ngiye yo nkoriza ikintu nyikorana n'umutima wanjye ano ari umuhanga bana bicunze kavuga tubwisize nageze kambatemo n'ikiririmbo babe banandeba mu gihe bashaka gufata undi oya ariko sire nabandi ngiyewe buriya nkunda ko injyana yacu yakura byaba byiza nabandi buri wese mu cyiciro cye akabona akazi cyane ko muri gakondo abantu banavuga yuko ngo turi inyuma ariko birebye neza nago turi inyuma mushobora kuba muri inyuma mu views no gukinwa ku maradiyo n'amateleviziyo ariko mu mafaranga muri imbere cyane nago narabicake nzira gakeneye ora vuga uti sahanje nambaye cyawe gurinzu muri Kigali kandi byari inzu y'abafuti kadastere ariko sizi irange rya Pelle France uzatuma abantu banera kandi ntabwo ari cyiza kuko wajya ukurindisha bikomeye barinze baguca ntago byoroshye rwose pe ibintu uvuze nibyo yego mbere ko tujya ku ndirimbo wabonye ubukwe bwa The Ben na Pamela keneye kritike nk'umuntu ukunda kuba ari mu bukwe ni ubukwe bwabaye bwiza cya mbere bari bambaye neza bari umuntu wabambitse rwose kudo chapeau hari harimo ambiance abahanzi benshi hari harimo nabonye na Mbonyi aririmba ngiye buriya Mbonyi niwe mu star preferé wanjye kuruta n'abandi benshi rwose nababyumve cyane ugikunda kundi indirimbo ze cyane buriya cyane tunahuye na musaba autographe uramukunda cyane Mbonyi yikunda uburyo ameze nkunda uburyo yicisha bugufi imyandikire ye so nabonye aririmba ndavuga wawe ni byiza hari abantu benshi beza bwari ubukwe bwiza wowe ni watumiwe yego ntago natumiwe ariko nuko nubundi ntago The Ben ari inshuti yanjye pe ngiye kubeshya kereka iyo njya mu kuvumba nyine nk'abandi bose ubu muri iriya hari ahantu bategereza ko abari bariyo bose ariko bari batumiwe urazari n'abavumbye ntago byabura I'm going to go to the house. Oya biranshimisha ahubwo iyo mbonye masamba ari gusohora muri gakondo mba mbona nyine gakondo cyane ko nambwa ati ibi ninge wabivumbuye mu Rwanda ku gusohora umugeni se gusohora abageni muri mu buryo nka buriya umuntu aririmba ari umugabo shasimbizi nimba ari we ataba abana bose baje babyigana ni nacyusa ati nacyusa nge ofa simbizi ariko ngiye umugeni wa mbere naririmbiye ni muri 2006 urumva yaramaze jya bikora buriya simbizi eh bya mazamba yahoze yewe ya kuba yaririmbye kera yaririmbye kera mazamba ari mu bantu bahozeho ariko na yaraye numujene usiyo turi kumwubona atari nge mukuru cyane ariko nibikora ko yahozeho so wenda mugeze ngo simbiyame gusohora umugeni nago nge nabi navuga ko rewe wa mbere kuko hari abamama bamye babikora hari ababyeyi bakuru babitangiye kuko ego kuko baririmba nk'umuhanzi gute ibihozo byahozeho ukunda vuga kuno umuhanzi umuntu w'umugabo ajya gusohora umukobwa
aririmba eh umugabo asohora umukobwa birashoboka ariko ubundi biriya tunakora ni kwa kundi umuco nyine waguka ubundi ababyeyi nibo ba cyane cyane banyirasenge nibo bahozaga umukobwa ariko kubera ko umuco ugenda waguka ubwo nabagabo nyine turamuhoza ubwo nawe ririmba ibihozo umuntu w'umugabo ntacyo bitwaye kuko nta nicyo nisha ari ibyo hari ibintu byinshi ari ibyo no gusaba nta mugabo wazaga gusaba yoherezaga ababyeyi yego ari ibyo niriya podium aba umugeni yicaraho ntago umugeni yazaga ubwo uko byagendaga barazaga bagacyambere barazaga bagafata bakafata irembo bakagaruka baje gusaba bagasubirayo bakagaruka baje gukwa kumva bagasubirayo bakagaruka baje gutebutsa bagasubirayo bakagaruka bakamumuhekera ubwo yo bamumuhekeraga ubwo bamumuhekeraga iwabo w'umusore ari ibyo nabiriya byo gukodesha ukazufata ahantu biranabyo ntago byabagaho bamuguhekeraga iwanyu so ibyahindutse rero ni byinshi byarahindutse ni byinshi ari n'imindi myinshi wahinduye ndibugaze mu kanya mugiye mafite akanya ariko korangacyo korangara umuntu w'umugabo narabimenye wamenye iki se kandi ko nyuma yo gutandukana na mukunzi wawe ngo ufite umukunzi mushya rwose bimeze neza aha ibyo bintu nari nabikubwira narabimenye dore ndiye njye ko ari njye n'umuhanga reka nakwikira kwagwa mwiza w'inzobe rwose reba ukuntu ukunda n'umukobwa w'inzobe ubwo bizagenda gute ese wabaye uretse ko igihe nikigera nzabikubwire ntago igihe cyo kumuvuga kiragera byo rwose ndabizi ko kitaragera niyo mpamvu ari njye umuvuze reka igihe uzatuma umuvuga ntabwo ari igihe kuvuga ngo igihe ahubwo amakuru ye indezi mukunzi wawe umva barimo barampamagara ngiye gusohora bari kumpamagara agiye gusohora umugeni ubu nari nzi ko tuzongera gukundana eh naravugaga ni depression iyo wagize sha habe no kongera kujya mu rukundo gute se ariko ibyo ntanu bihuriye burya iminsi ingahe wese ukoko pe ntabwo ari ikibazo cy'iminsi ingahe usibye ko atari nabyo ariko niyo byanaba ntago naba nshinga amabere koko si ibyo ndakubwiye ngo uyu mukobwa amenye ko utamukunda navuze ngo wembwira amenye ko utamukunda indese umukobwa mukundana indese uyu mukobwa mukundana nari amenye ko cyusa nta mukunzi afite kangiye gusohora umugeni yambwira reka ngiye gusohora umugeni ndaje tuvugane umuntu eh ubuge gusohora umugeni bigiye kirageze okay ngo kigeze ka tubanze tukureke tunaguherekeze turebe ukuntu ubikora tuze kongera kwigira mu tuntu twacu mu kanya ariko se kuko amenye ko mudakunda ariko nizere ko ugaruka isije twayihinduye wa nyine imanza mbwe amenye ko nta mukunzi ufite nakubwiye ngo reka mbanze ngiye gusohora umugeni kare acharis yego kumakandi n'isoro inkesha ari kugira umuntu ari urungano ari kumwe n'isibo y'indatwa irimo basaza be bavandimwe n'inshuti mugure
Ja
kuririmba ni drug none umbonye nkiyo ndimo ndi muri dushe ndimo ndatembera ahantu hari umuntu umbaza atari ku cyubwo nti wasaze kandi ubwo mba ndi kuririmba iki nta ndirimbo mba mfite mu mutwe mba mami baba nta nutazi nibyo bawiririmbe abantu rero kagira ngo narasaze arandire imbusirimbe mu mwana aho mwana ararira irandire imbori nuko iki imana hari abantu bagifite umutima pe sikwogo yige hari giye banekeza nko nkanje nambaye umukobwa naje bandirimbiraga rira nyine bikawufura cyo mwana ararize nibyo ukore mwana wabandi cyo ariko ntabwo ari bose barira hari uwo ugerageza kandi reka da ahubwo akajya gusekera bikanga rwose ukareba ugahoza ukajyora ari nko kwicanira nk'ijisho nk'undi mugenzi uri nk'ariya akubwira ati ibizi rega biratandukanye urumva kera nk'impamvu nyine abantu bariraga mu by'ukuri byabaga binumvikana yego usanze umusore utazi yego ugiye mu muryango utazi yego ugiye kandi wasa kera umugore yari w'umuryango cyane wari wibe wari uri kumwe n'ababyeyi wawe barumuna bawe mukina usanze umuntu utakundanye buriya ababyeyi nibo babikora hazagamo baranga imiryango ikumvikana ugiye ku muntu mutakundanye ntuzi ngo ameze ate tatu uri isugi yego wirirwa wumva babivuga ko binaryana aho rero kurira birumvikana ariko reka nkubaze ubu ngubu ubusanga nk'ubu dote yabaye bavu akenshi babavuye mu murenge yego bivuga ngo yamaze kuba umugore wawe cyane ikindi muraziranye mumaranye igihe muranabana nka biriya twari turi kuvuga mu bya The Ben yabanje abo umugore we ararahira cyane baribanira ejo baranabwo agiye gusaba neza ubwo barashakarizwa n'iki tuze tuganire umuntu ninjoro mwararanye yego uri kumva barabyuka cyakora wenda bitewe n'uko iseremo umwe ajya hariya n'undi ajya hano yego ubwo abasaza batangira bya bindi byabo byo kuri yo kubica abantu umwana wacu neza ubwo uragira ngo ararira ateze uretse barizwa n'iki ararize pe nyine mu by'ukuri wenda birashoboka bashobora kuba wenda batari bamenye ari ibyishimo hari n'igihe haba ari amarangamutima oya buriya hariya amarira y'ibyishimo ushobora nko kuyabona muri resebusiyo uri nk'umuntu agukoreye akantu ariko nko muri dote hari umuntu uba ubabaye pe kuko urumva
mu bihozo ndirimba ngenda mvuga buryo wabanaga n'ababyeyi bawe urabasize mama wawe noneho umusigirungu ibyo bintu akomeza bitekereza akavuga ati ugakumva arabasize kuko nange ubuse noneho nange agakomeza akagira so urumva rero ngayo nibyo harabarira abatari harabatarira ariko mu byukuri ariko hari akantu bakwiriye guhindura bakajya bajya nibura mu imbere y'amategeko bamaze gukwape habanje dote guko nanze reka nkubwire deja nimba wa muhawe n'igihugu yego uwo muntu uzatamva tukigende niwo yabawe yuwa none ze uri mba numva ari nk'ikinamico ani mvuri mvuri turogoyesha turogoyesha aha nino nshaka kumva baberetse gatose urumva tusa uyu nawe no umugeni no mutose ariko yego urumva rero ntago ngiye mba numva atari byo ubanje kurahira igihugu kiramuguhaye no ugiye kumusaba babyeye inyuma rimwe na rimwe mwana banye iyo ni ikinamico nuko ikina pe babiri gukina saye cha oya ariko hato mutavuga ngo ndimo ndavuga nyuma nubwo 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 utaje kugira ubwoba igihe cyamukwemereye ngo none bari navuga ngo njyewe executive runako abihereye ububasha nitegeko nemeje ko umuntu yebere ndamureka mufasha no kwidara pa y'igihugu nibyo wajya ku mwambaro hari bikwiriye yego nyine umuco nyine twarawishe bigenda bipfapfana ariko nk'ako kantu ubundi nta nubwo mbanumva bidafite ariko barakoye ubyibuke na none barakoye umurenge barakoye baba barakoye ubwo wenda baba barakoye harya baranabivuga baramuba guca mwirembo se baranabaza ngo guca mwirembo umuryango muremera ko uyu muntu ibisabwa byose yarabikoze kugira ngo ibyo nyine nibyo ariko ari byo rero doti zagivaho ni kuko bavuga ngo nugusaba no gukwa ibyo rero ubwo izo nkwano bazabyo babyihorera uwaba nge numva bya cyangwa se bakajya babirangira babirangiriza inyuma nyine byinshi kuko n'ubundi babyarabaye ariko uribuka ko nyine guca mwirembo byarabaye byo biba gufatiremba gufatiremba sorry guca mwirembo nyuma gufatiremba gufatiremba babarifashe noneho ubwo oye uriye umugeni ashobora gufatirwa irembo n'abantu n'abagabo benshi Eh ntago ari ngombwa ngo wowe gusa hari nabandi bashobora kuza bashobora kujya nawe kajyayo n'undi akajyayo ahubwo noneho igihe bikazageza noneho wowe erega nuko nyine umuco wacitse nk'ubu hakaza umwe agasaba hari igihe bamukwimagada ugeze ugasubira ukagenda kuko nyine ntago wujuje ibisabwa kugira ngo baguhe umukobwa wawe hakaza undi rwose kuko abaranga hari igihe babaga ari benshi kuko umugeni nyine baramurambagizaga ari benshi ubwo umutsindiye nyine akamara ku buryo mushobora kuza gusaba ukazajya ati wa muntu se nafatiye irembo ati ya yaragiye yewe ntabwo nyine nzi ko ibintu byabagaho urumva gufata irembo ntabwo ari ngombwa ngo habeho abari umuntu umwe oya baragufatira ariko ubu byarahindutse ubu ntago byarahindutse Bizimana bararifata ibintu byamaze kumvikanwaho kera mwe mu maye byararambira mu rugo simvura koko nganya nguko rero biganirwaho ariko nge numvisha ufite ingingo arego baragiye bakwe bwinshi mukomeje kubyitegereza esha bukwe ko mbu so we ntuzabanza gusaba mbere y'umurenge oya iyi nzabanza gusaba wewe uzabanza mbere y'umurenge uzabanza ugiye gusaba nzabanza ngiye gusaba kuko ni nabyo bifite logique kuko nyine ubanza kujya iwabo w'umukobwa bakabanza bakamukwemerera akaba uwawe amabyeyi bakabimukwemerera nuko abanza ukajya kumwemererwa n'igihugu igihugu kikamuguha ubundi noneho bakamuguhekera nibyo nuko byakabaye ubundi ni kumbyumva ariko kubanza igihugu kikamuguha ababyeyi bataramuguha cyaho nta kibazo ngwino
yego yego umwe mukora decoration ya ni sawa cyane kote kandi eh sa mama aya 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 yumuga mama akora decoration rwose atanga makote atari serije ariko gako kandi kabariko ubiza yes ukuje bibye ndabaye atubyera yego ngaje ngukoreye wasohoye indirimbo cyo nasohoye indirimbo yitwa umutone nayishyize hanze rwose abantu bajyeho bayikunde ni indirimbo wasangaga abantu ati se cyusa ko nanjye nitwa umutoni nandiyo bazaduhimbe kuko ubwo abenshi bumvaga muhoza ngaho rero nayibashyiriye hanze mugende muyikunde buri muntu wese ko bamutona ari benshi muri iki gihugu nabonye urakoreshemo n'umukobwa w'umustari cyane uriya mukobwa ni umustari ariko ni na pe urumva soni yaharya ukina muri mu ndoto urumva ubugomba biragorana urumva iyo ukozeresheje ikinyarwanda cyiza utaka umukobwa use wajya gutaka umukobwa ubona adatakika ugomba gushakisha nyine umutako ese ushaka umutako ahubwo tenga nze mwereke umutako icyo mukorera ashaka ariko uzi ko ariko yitwa niko yitwa nyine ntabyo nari urari Nyanza nyakureba ati zataje aritse kurari Nyanza cyane ni amahoro cyaho yangenda ngenda arakuruyenze eh nukiraza Nyanza ari wanyu ni kuruyenze yego akavura kare kuturogoya cyane kandi sha ariko n'ufite ibazo byinshi byo kukubaza ngeza amahirwe eh ntabwo yo kubaza ariko ndabona akavura kare mo karagenda kandogoya gake gake rwose Kongeye turimutse none tugiye mu mbere wagirute ariko ni misi imvura ariko nako imvura ni umugisha kandi turi mu gihe cyayo ariko mba nyibyuka ibyo twaye tugezeho buri utagera muri bumwepe mpaka turakina saye pe ariko ubu iyi bintu bya oya nako byarangiye uri kumbwira uti ngiyewe nzabanza nje gusaba eh nibyo nzabanza nge ni nako mbyumva kuko go ubanza ugaha agaciro umuryango ubundi noneho ukajya gusaba uburenganzira igihugu nabyo kikamuguha ubundi bakamuguhekera nge niko mbyumva ni byiza cyane rero bitegenjwe ryari ntawamenye mu myaka ibiri se ariko mwa bantu mwereka nkubwira hari bakuru banjye ndamutse mbukoze nabasuzuguye pe oya benshi cyane pe hari bakuru banjye rwose nabasuzuguye benshi kandi wihereyeho Chira birarura gakurikizaho inde King James nawe aho King James uziko nakuzemo ari numva aririmba dore rero uri umuvumo King James yagiye bonaye wahugezeho umuvumo wahe King James yariyeho naye byarangiye uriyo uwe muvumo mwabanje mwese kugira inyinya maze kugira inyinya mwubaka amataje mbere yo kurongora umva kandi ngo uhita uba ingona uvuga uti muze ahantu bihuriye urumva urumva mbere yo kumbaza reka ngende cyari umwana kandi nawe igikomere nk'icyo wahuye nacyo nawe yahuye nacyo ariko akantu burambitsemo ni kabi buriya cyusa ngo wakuze umwumva ariko ntabwo mbeshya pe ngiye nakuze mufana kuzumva King James mufana King James rwose numva inkundu turirimbo twe rero kuba atararongora gusa ubwo wazo nanjye ukamperaho ari muri n'abaturanyi muri Ruyenzi mwese
Aye kibazo narahamusanze sinzi. Sha simbizi ariko abahanzi nimba ariko uziko hawe umubwiye ibintu byo kurongora ita kureba nabe. Ariko singombwa ntekereza ko ibintu giye ni giye cyabyo. Ariko rero wowe gasanga nta mpamvu ufite yo gutanga kubera ko ubu ngubu ubumeze nk'umushukanyi. Wirirwa usohora abageni mu bukwe bw'abandi none babwira ko ibintu bakoze ari byiza kandi wowe waranze kubikora. Ntabwo ari uko nanze kubikora nuko igihe cyanjye kitaragera. Kuko buriya buri muntu wese agira samudi. Kandi rwose nikigera reka ngubizukura nikigera gusa ngenza ntago humura sinzavuga ngo ni umwaka uta oya ushobora no kubabwira tu kwezi gutaha muze mu bukwe bwanjye yego cyane ko twebwe ntago binagoranye igihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda dukora ubu. Aya nawe abikora. Aya nawe abikora ndabizi. Ziko nambwiye uti iriya mbuga niyo nzakorera mu bukwe bwanjye. Yego yego yego. Wateguye n'imbuga buzabera amango 200. Ngomba gushimisha abantu. Ubukwe ni byishimo. Reba abantu bose bagwa amafaranga yabo. Mu bukwe butandukanye. Uko ko uzakora ubukwe? Oya. Pe. Abashimisha pe. Ubashimishe. Pe. Ariko Imana izamfashe nyine. Shan kubeshye naye ndumva ndambiwe ubusiri bateri pe urabirambiwe nawe ndabirambiwe pe Imana nimfashe rwose nanjye kamwegeye ndora kugeje kungingo niko cyo uraburambiwe shan ndambiwe ubusiri bateri nukuri ko Imana ubusiri bateri ndono kirya cyari kizu kikumira rwose shan birakenewe kurongo urinda urambirwa ubusire wa teri muri kirakizu wenyine uburi rega nabwo ariko nabwo ari ugupfa gutoragura wa muntu we akugira ngo nze nanjye ngire gutya ubone ndahubutse nanjye usange wenda nk'umwana si uwanjye ntangiye kuzana ibibazo nagiye kuzana ibibazo turagize gutya sha yego sitabanza ariko rero cyu waba udashima pe naba ndashima gute yewe iriya waba udashima gute dore umwana gusanze muri gese busiye agugojeje amarira ugeza uri yakiriye urumeze neza ntana bamurongoshye igihe n'igihe cyacyo kandi ntago ndabivuga sinzi impamvu uri kubimbuka cyangwa ntago byarakazi ngo arahembeje Igeni giye cyacu sitabivuga kubera ikiri mu rusha kubimvugira. Ari ndo nduhira abahetsi wasaga no. Ari abantu baruhira abandi mwana wanjye. Oya. Gusa ndabikeneye nyene ku Kirakiza ukito. Dore akomane uziko kwise nta muntu unyurwa. Warwanaga no kuza inzu yawe. Uvuga uti ngira inzu. None maze kwigira utereka reka reka inzu nini ni kuyiba mu ngenye nyine ariko ubundi niko bigo ni ko ubundi buriya ni wica rukumvura nyuzwe uzamenye kuri gutere uri gutere intambwe isubira inyuma nta mu rugamba ni uvuga ngo amacumu yinda ntashirigorora akugira umubiririmba gifuga ubiririmba Amacumu yinda burya ntashirigorora atangira ngo mwana wanjye muri cumi ariko abakuru ni batatu naho abandi bo ntacyo bashoboye imbaraga tuba duke turasane kuba tazifite nimuse n'abatinyi bumva urugamba ruhinanye turasane tutikoma kabugu munute waratinduka kaganaho rukomeye akashinga ibirindiro ye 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 amacumu yinda burya ntashirigorora nyine buri muntu aba
ashakisha kubita hirya nubu nawe hano uri mu macu muyinda wange yabwo ni ikibi na macu yinda ni nge macu yinda bavuze eh nako ni nge macu muyinda aho ya macu yinda yo ni ni nge macu muyinda aho eh amacu muyinda buriya niyo ayo ni yenge niyo nge eh ni wowe eh nge bavugaga umushabitsi ibyo iko eh agacu mukinda sa yego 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 amacumu yinda nashirwa munahora ashakisha ahora ashakisha rwana rwana buriya iyo wageze ku kintu ugomba gushakisha ikintu ubu ni mara no kurongora ubwo nzahita ntangira ntekereza uko abana banjye bazabaho nagura ibikorwa nuko nyine ngomba kugenda umusore yabyaye mbere yuko agira umugore biragoye ko arongora abavuga ati ko mfite umwana wanjye oya biratandukanye kurongora no kuvuga ati ko mfite umwana wanjye rwanda n'iki uko byagenda kose ubukeneye umuntu ubukeneye stabilite hari igihe umwana umwe cyo eh mfite umwe eh nima numvaga ari babiri oya numwe eh so undumwe ndira ngo waramwumvishe kera umuntu yarambeshye mwabantu umwe yaraje agiye kujya muri Canada yego ambwiye ati cyusu rero tubwo ubuntwaye inda yawe tuvuga wowe gye buri asinjya mu bagabo bihakana abana buri asindimo yego oya ese so aragenda ageza warambeshya ngo yabyaye nimba yarabivuze bigezo nanjye ubwo mba ndishimye nge nabonye uvuga ngo wabyaye abazanye ifoto nimba yarakwiye kuri interineti abarayinyohereje nabona akayobe nanjye kuko nkavuga ati ni nabona amatwi nkavuga ati ni nge uri abantu b'inzobe akenshi abantu b'inzobe umuntu wese yakubeshya no atungurwa nuko yabibonye kuri social media wese cyusa kumbi ahisa bafiyeri yabyo yego we yagira ngo hari ndi butangira mvuga ngo ya je nabonye vuga ngo nageze umwana wa kabiri oya cyeje yari uwa mbere ni kera eh ashize yebyo ukuri mando nabonye bavuga ngo yewe nabyaye yo nta nge si ntinya sishora kuburiya swihakana urege umwana ni umugisha kereka ahubwo wihakanye nyine ko hari uwo mwagiranye ibihe byiza aho ngaho byaba nibyo byaba byiza hanyuma bigenda gute akibona ku social media wabyivugiye akajya ambwira ngo rega ngo nkamubwire se basi wa nkamuhamagara kuri video call wanyeretse umwana ngo yango buretse ngo gatongo ngo banza ngo jamaye nyuma nibwo naje kumenya ko yakubeshyaga so abantu mwe mujye mureka ibintu byo kubeshya ibintu abana umwana ni umwana n'umugisha umwana ni kandi wari yimuka ukavuga uti nkurikije ikintu bira biro byagenze nari muteye pe tenetwa cyose tenanaye mushimangiye ibyo bintu ubwo mugiye ugiye kumera nka kwa kundi kwa abantu bavuga ngo sha ngo uburyo ngo byagenze sha ngo ya reka da numwe ashobora no kwihanaguze swimika jya na formire yarino ubona uravuga kuti muri gihe namasume yange yakoze uyu muntu yatwise sha sibyo ro ngewe wabimbwiye nago najya kuvuga ngo ya ngo kandi ngo urumva oya ubwo nyine biba byaba we wari wanamwemeye batana mukweretse no se wabigira uti eh no urumva harimo distance Canada na hariya ano ko avuga ngo tubuga ubwo ro muri Canada naho gutanga indezo biroroshye shabyihorereke je buriya buriya ikibazo se ni nde ni ndaye umwana wo muri Canada ubu biroroshye za ngera yo tsanga banya cyane ariko sava byarangiye umbije utarahombye bakubwiye ko ntawe no njara ubundi mindset ni ikintu gikomeye kwishyiramo ikintu ukabona birapfuye tuvuga indirimbo no meze nk'aba basaza baba ari jande bakera uri muri legend mwana hacyo bikubwiye kuba wabyara abana barenze umwe naho baba bagore batandukanye bapfa kuba abana ari abawe ariko ntabwo ari byiza ntabwo navuga ko ari byiza ariko ntiwanabyanga nanone ntabwo ari ibintu washyigikira yego gusa biramutse bibaye
nta kibazo ariko ntago ari ibintu kuko umwana iyo yavutse utabana atabana na se ngo abone urwo rukundo rwa buri munsi bira harimo ikintu kinini cyane bigabanye ariko nanone cyose barasho no kubuzika ruwa wataruwe kane mubana Ibyo nabyo rwose ariko reka ngubwize ukuri urabibona mwa bantu mecha kumva icyo ubona ngo umwana w'inzobe ufite inyinya ntiwavuga ko ari uwawe wabihakana ute sha reka ngubwize ukuri amaraso buriya ni ikintu gikomeye amaraso waramurezerega ari uwawe niyo waba utaramureze hari igihe hari igihe ya rukuruzirabura no kuri kwimana amaraso ni ikintu yari uwawe uramuterura urabyumva no kuri kwimana urabyumva njya mbireba ku mukobwa wanjye uburyo muterura nkumva urukuruzi bitandukanye niyo nuko nteruwa babandi uhita ubyumva rwose ubwo uyo rwa urabyumva urabyumva pe wenda ababyeyi batubwiye duhaye ibanga kantu naga abantu urabyumva pe iyo muterura umuterekeje umutereka kugira ngo byumve umwegekaye kugira ngo byumve oya si ngombwa no kumufata hejuru akakuryama hano urabyumva ababyeyi batubwire nawe ababyeyi batubwire wa mugani iyo experience koko barayumva urabyumva pe urabyumva ubu umuntu ukavuga tewe no wanjye pe pe tuvaka abantu bihakana ibyo byose naba nawa undi we washatse wagiye gukoresha ADN bya byose nawe yaramuteruraga kumva ko harimo bagatse ko ntacyo numva atahantu ko numva nta rukuruzi runo numva ari ibintu byo byakuze namaho nago byabura pero nakumvamo kuze ati ko numvamo kuze ese ugira umwanire ne cyane wowe se iyo muteru ubyumva sena kumuterura agiseka gusa ntavuga nti enchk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 en
Jeff ameze neza. Eh umwana ni mwiza, umwana ni mwiza. Yego yego. Ubwo rero abafie pere twahuye. Ege twa twiganirira no kumiziki. Yego. Indirimbo idropinze nyuma ya album. Bigeze gushyira hanze mu minsi ishize. Album reaction yabaye yihe byaranze. Oya album hanze gushya byarakunze. Tujyane indirimbo iri kuri album. Buriya iri andirimbo iri kuri list ya album. Njewe nasohoye list ya audio. Audio sindazi shira hanze. Eh wasohoye list gusa. Eh ndasohoye list none mvuga n'izina none ubu nzayenge nsohora imwe batiking bati ubwo ibintu byo gusohorera rimwe ari giye batangira kugira ngo ariko ngo giye ndumva ngo akangaka ngo akanyere batangira bakabijajinga jewe nzayambahereza imwe mu byumva imwe kugera nirira zirangira mbahereza igitaramo tugakora n'ibyo tugakora ariko cyuzo ubwenge nawe bidi kuba bahereza gukanya babivuga rimwe wanze gusohora rimwe ako nikuvuza haruguru cyo ari usubwenge ngo ako ari byiza ntago ari byiza gake ase gushizemo indirimbo gasanga n'uso wazitanze pe aya ntago zasha bagusaka bati duwe nutunda te wape Kashaki kuko urumva zigiye kurangira inspiration ngenda haraje nicyo cyiza cy'umuhanzi ariko wowe bakazamo ikibazo ko akenshi kubera guhora ukora mu bukwe butandukanye nk'ibi twajemo twagoregejemo hano birasa naho uhora utaramira abantu ubyo ukumbura ibitaramo kandi ubyirirwamo ego none se umuntu ukora muri restaurant ntagerageza akajya kurya mu yindi ngo yumve uko bimeze none se nago ubivuga ko abantu bafite abagore batajya babaca inyuma ngo bajye ahandi kereka ba mico mibi wenda nkawe ariko abandi baratuza pe so ya kandi baratuza ni black ariko ndabiko hari gihe mbiko yego gusa hari gihe biba byinshi nkageza aho nanjye nkashaka
ikindi ibindi bitaramo by'abandi baririmba izindi ndirimbo za Sekira nano nkazagaruka numva mbikumbuye kuko ugumye mu bintu ugeza huka na ukabihaga ni nayo mpamvu n'abantu benshi batakimbona ndirimba ahantu hahoraho muri weekend kuko nari ngeze aho sigaya numva ntakibikunda nkajya mbikuririmba nkumva birambihiye nkumva nti nta rwa rukundo rwabyo kubikumbura urumva naririmbye nk'ahantu habiri mu cyumweru hahoraho yego muri restaurant cyangwa mu hotel nagize nk'ubukwe nka butanu mu cyumweru kimwe nk'iki cyane nk'iki gihe cy'season ejo nari mfite ubukwe uyu munsi mfite ubukwe butatu ejo n'ubundi bukwe bubiri so ugeza ukumva hakiyongeraho nibyo bitaramo bya ugeza ukumva biragusemye biba byiza rero ibyo bya nabaye mbigabanyijeho ibyo byahariya ariko bitavuze yuko nzayangira nka rimwe nkahita nkakumbuza abakunzi banjye nkabaririmbira ubundi nkongera gutyo yego akazi karagusemye koko abandi barakabuze ariko uramutse ubikoze kenshi ugeza aho urukundo rwabyo ugasigara utakibikora kuko nta innovation nyine nake wongera mu gihe ugasigara utakibikora kuko bikunda aho ukabusiga ubikora kubera amafaranga icyo kintu n'icyo ntashaka rero kujya uririmba kubera ko ndi bubona amafaranga aho kuririmba kugira ngo wumve ubiryohewe okay niyo mpamvu abantu batari kukubona mu mahoteli no mu tubari cyane uririmbayo nk'uko wajya kugira ngo ari hoteli wakoraga yo mu buryo buhoraho buri wa gatanu nijoro buri wa gatanu nijoro ahandi buri wa gatandatu nijoro byaramvunaga rero kandi ukaririmba amasaha ane biravunanye biba bivunanye munyarwanda ihangira akazi uragahanze cyane kageze ukara na gusemye biba byi niwe mu banyarwanda wa mbere duhuye akazi kasemye aya ntabwo bivuga ko akazi kasemye ubyumve neza hari igihe iyo ubikora uhora muri rutine y'ibintu bimwe ugeze aho ukajya ubikora kubera uko ushaka indonke indonke ntabwo ari ikintu cyiza ni cyiza ariko buriya indonke zavugishije umuntu wa muntu zivuga gakeya wakiriye indonke nawe indonke se ni amafaranga bwa mbere wakiriye indonke byagenze gute indonke se bwa mbere wakiriye indonke byagenze gute biraterwa n'icyo wita indonke niba ushaka kuvuga ko indonke ari ruswa ntabwo njye mvuze indonke indonke ni ikintu wabonye niyo wakora akazi uburonzi uburonzi nyine bakaka kwishyura ariko ndumva bari kumpamagara ngiye kuririmba urwamagaye bari kumpamagara ngiye kuririmba kubyumve icyo ngaya nguko rero reka uririmbe ku ndirimbo yawe umutoni ubundi mbone no kugusezera nkurekure ujye gushaka amafaranga ujye gushaka amafaranga indonke ujye gushaka indonke hasi kuko ntizizagufungishe oya njye si nkunda ruswa pe ntabwo nkubeshye ujye se wayiguha wakoze iki kugira ngo bigende bite ahubwo se duha mugani se wayimana akoze iki musohora umugeni rero nawe umenya neza muri iki gihe wenda wayitanga wowe bafunga uyitanga n'uyitanga wenda wayitanga ruswa ntabwo ari nziza pe ririmbire kimenyane ntaho kitaba mwana wanjye namva nkubaze nubwo uri umusilamu ariko ujya wumva inkuru zo muri bibiliya Yesu yazuye Lazaro ntabandi bantu bapfuye bari bapfuye arya si we wari Lazaro si we wari ari inshuti ye ari inshuti ye icyo si ikimenyane na ntuza ahubwo na Dorcas si yazutse ngo kuko ngo yadodaga imyenda ibintu bya Dorcas bijemo gute Dorcas si byo ari Dorcas ni tabita
tambita dolka tambita naye nyamara twikomerese aha ngemba mbi ngemba mbyumva Alexandre Castro ramu nene njuti eh era injuti ya Yesu buriye Lazaro eh apfuye ngo Yesu arabara cyane agendera muzura kandi shara abandi bari bapfuye iko nako babazura kimenyane nawe gitaba mwana wanjye giyorere ibyo bintu bashoboka muganye asibye ko ngewe nibintu banandika ari gihe nge rwese ubundi nimba batubwira ko ngo Yesu yavutse kuri 25 wajya kureba ugasanga ngo ni tariki ngo bumvikanye ngo kugira ngo bazaje bagira ibintu by'amayobera nyine oya berabeshye bera nuko becya n'ikinyoma kikomeye cyane kuko mu mateka mu buryo bwa science dutangira kubara Yesu avutse none neza kuki batavutse kuri 25 ndetse twatangiye kuri 25 neza kibazo aho yari urebye neza usanga atari byo ino epoke yacu rwose dutangira kubara Yesu avutse cyane amambo urumva ko ari ikinyoma gikomeye rero batuyoboje inkoni icyo kiri ikinyoma ariko nyine noherira aba bantu tukinywera ariko ni ikinyoma twiririmbira ngo mutoni wanjye ngukunde nte ko ntawe nabona nkunganya ayiwe uri gahajo ayiwe uri gahajo ngwino se mpingiza mbyariri ingabo ukunde kandi nkukanira inkanda iyizire ndebuwishyoro iryaka narutishije abandi bakobwa ngo twibanire ubudata nayo mutoni wanjye ngukunde nte ko nawe nabona nkunganya ayiwe uri gahajo ayiwe uri gahajo ariya ngo umuziki wacu ngo ntago uzatera imbere ngo kuko ngo ufite ngo etaye ebyiri ariko ibyo bintu wabimbwiye buriya nababaye twari turi inyuma ya kamera nababaye buriya nakomeje mbitekereza nganywereke uri kumva igaju ni iki igaju ni inka y'igaju eh ni inka y'igaju ni inka y'igaju uravuga uti ayiwe mutoni wanjye uri igaju ugereranya umuntu n'inkute oya niko bisanzwe kuko bisanzwe he umuntu ni inka bagereranya bate nitubishyira nko mu bazungu uraba umututsi ariko nitubishyira mu nyarwa n'undi urasanga ari inka umunya umu kuki se bamwita umukobwa ni mukobwa jana arazikobwa ariko ntabaze wetse naretse komeza usobanure oya tubwire ikintu umuto nari igaju uri igaju urikumva ni ubwiza bw'iyo gaju yego ubwiza bw'iriya nka y'igaju yego nawe iyo nkubonye buriya bwiza bw'iriya urasa ntabwo mvuze kuri inka ariko ariko ubwuzu mbonana iriya nka y'igaju nanjye iyo nkubonye nibwo ngira pe uramwitegereza mutako none se ntabwo ujya wumva ngo uramwitegereza sone ya mutako abantu bita abana bamo mu nganyi ari nabaga n'abagaju barahari cyangwa mu nganyi nka yego abangana nk'inka ntuze kukivuga ngo iyo mwise inka yumva nta bwenge afite ibyo biratandukanye ariko iyo mwise mu nganyi nka arishima ni ibintu by'abazungu batuzaniye ariko mu by'ukuri inka inka uzi ko inka ziri emosiyoneri urayiririmbira ikagubwa neza ni nziza cyane inka ni imfura ni sawa cyane ntago rero ni igaju umutoni wawe ni igaju n'indirimbo yitwa mutoni nabonye ufite na video nziza cyane
mwakoze mu buryo ariko iyo ugiye kuri video uritonda aho ndakumenyereye urumva ugiye gusohora video rwose ngo urumva kubera iki se gakondo itajya ku ruhando nk'urw'izindi video nk'urwo z'abandi bakora ntago twebwe tugomba kuguma turi inyuma kumva ko gakondo nta na video tugomba kuyikorera nta promotion tugomba kubikubera iki se ahubwo mujye hariya mu subscribing kuri chano yanjye munayirebe iriya ndirimbo rwose muyisharinge muhereza abantu rwose bayisharinga rero bagiranya kugira imana cyusa yego ntibikuraho ko ari abantu bagukamiye mu kitoze yego kubera nyuma yaho ugeze utya bikakuzindura nuko ukagira utya gasanga umubyeyi seseri kayirebwa muririmbyi mubyeyi cyane uririmba gakondo nziza cyane nari ngiye nta na kambanze nitabuye umuntu undi reka mbabwize ukuri urangije uramusoma ifoto irasohoka ngo wasomye seseri kayirebwa ibintu abantu bavuze batuye usuhu umuco reka nkubaze ikibazo gikomeye wowe ntago ufite mama wawe cyane ubu mama wawe ntago uramusoma kwitama ngewe nabo ndamusoma kwitama uriya mubyeyi sina mama gusa ni n'urungano rwa nyogokuru kuko nimba afite imyaka 77 nyogokuru afite 80 usibye no kumusoma kwitama n'amwicara ku bibero uriya n'umubyeyi wanjye muri gakondo nkabona none umuntu afashe ifoto ariko ntimunasuzugura ntimunagira n'isoni ntimunagira n'icyubahiro njye uriya muntu nanze kuza ngo mvuge kuko nabonaga naba ngiye kuba nkawe ariko umuntu wakoze biriya bintu wigaye kuko uriya ni nkaho ari umubyeyi wawe ni umubyeyi w'abanyarwanda umuntu wese ukunda gakondo n'umubyeyi w'inganzo kuzuka mugereranya biriya rwose igaye pe byarakubabaje ubona bari kubona byarambabaje nshaka kureacting ariko ndavuga nti reka mbyihorere bati bari kumusuhuza ukundi kundi nimba wari wishimye mfite uburenganzira uriya nanamwicara ku bibero n'umubyeyi wanjye afata niyamamaga yarambwira mon fils yego nasoni nje kuririmba tanakurakaje ariko ihangana igende ririmbe nakundi mama data tubanze ku mama data cyureka tukore kujya kuririmba wakoze kuza ngira ngo ariko nagomba kugikubaza yego ariko byari ibyo ariko uwo uriya muntu yigaye pe nabaje bavuga amagambo hari n'abantu nabonye menshi bakira komentari bavuga bati binanga ibyo si umuco kandi barimba gakondo kuba namusoma kwitama n'ubu nakongera nkamusoma nanamwicara ku bibero n'umubyeyi wanjye n'umuntu urebye uriya n'umubyeyi wa gakondo n'umubyeyi twese twubaha yego uryuze ukafata ifoto ukajya navuze nti njyewe mu nyubahuke nta kibazo mbahaye uburenganzira mu mvugo w'amagambo yose mushaka ariko mugire limite mujye mwubaha abantu umubyeyi nkuriya mumushyire hasi mu rasumwa no kuvuga mu buryo bworoshye ndabibona ko wababaye reka nkusezerere ujya kuririmba cyo gukora akazi kugerageza ugende useka cyo eh gutyo sha yongera rimwe sha sasa wakoze kandi wakoze nako wakoze kwemera nka guherekeza mu bye eh niko urugiye kujya kuririmba utubabaye gutyo tugende usekera abageni sasa nsanzu munzeye wampaye byinshi mama wanjye nzamwiture ikindi
mama wanjaza pituri chini uko wanyi kundiye ni muto ichimbe ni zama muje iwe uko I'm not going to be the one to
Thank you.
ajya mu Fenestere rwose.